ndagira ngo nibutse gato ya gahunda n'ikiganiro tuzagira na kuno kwezi. Uyu munsi ndawuharira ku introduza ibiganiro bya kuno kwezi no kwibutsa ibiganiro twagiranye, kuko biri muri mu murongo umwe. Biri mu murongo umwe burya uyu muntu yatumwe aratumika, buri wese afite uko Imana yamuhamagaye n'icyo yamutumye gukora. Precise manje Imana yamuhamagariye kubategura mwebwe mu nteza amatwi mwese abatarakizwa mu gakizwa vuba, ariko abakirijwe mukitegura ko Yesu agiye kuzagaruka gutwara umugeni we. Amen. Niyo nibwo butumwa bunini mfite, ibyo nkora byinshi nange ubwanjye mba niteguye kubaza ngo ese aje none cyangwa ejo, ese aje ejo bundi azasanga abantu koko biteguye kuba abageni. Mukanyengeza hano nibutse ikintu nakibutse mukanya ngiye niri kwitegura gufungura amakompyuta ngo nige kwigisha. Nsa nkaho umwuka yanganirije ngo ibi bintu nabahaye mwebwe bana b'abantu nibyo bamarayika bifuzaga barabibura, nibyo byatumye Lusoferu ariwe Satani igihe ari mu ijuru yifuzaga kuba Imana, yifuzaga ko nk'ibyo Imana ikora kuko yabonaga ari umumarayika w'igitangaza. Imana ntiyabimuha kubera yuko yari afite kwishyira hejuru no gushaka gusa n'Imana ku ngufu. Imana iteganya kubitanga, ntabwo yabyimanye, itegana gutanga ubumana bwayo ariko ikabuha abantu batabukwiriye, ikabuha abantu batazabukorera, ikabuha abantu batabukoreye, ikabutanga ku buntu. Naho Lusoferi yatekereza ko ashobora kubona bitewe n'uko ari igihangange, bitewe n'uko azi ubwenge, bitewe n'uko afite imbaraga, bitewe n'uko ari mwiza, kuko yari afite ibintu Imana yamuremanye byarutaga iby'abandi bamarayika, agatekereza yuko ibyo yabirusha abandi bamarayika byatuma n'abahinduka Imana. Imana rero irabimwima ndetse n'abamarayika baramushyikiye irabirukana. Ariko kugira ngo Imana igaragaze ubuntu bwayo ko itimanye ubumana bwayo, ahubwo ko yabwimye abirasi, ko yabwimye abashaka kubibwambura ku ngufu kwikora kudeta, yemeye gutanga ubumana bwayo, ibuha wowe nanjye, ibuha abantu batabukwiriye tutari tuzi ko n'Imana ibaho, tutari tuzi ko n'ubwo bumana bubaho, imaze kubuduha ibudera kubona. Gahunda rero ndi kubabwira niyo ngiye kumenya agaciro k'ibyo muri byo, agaciro kaho mwaje. N'utaraza ndamuhamagara, nubwo atari njye uhamagara aba abakizwa, ariko niba utarakizwa muvandimwe ndaguhamagara numva ushaka gukizwa uno munsi mbere yuko nangize kumbwira. Ariko mu by'ukuri siyo gahunda yanjye, si uguhamagara abakizwa, gahunda yanjye ni ukubwira abakijijwe ngo ntabwo gukizwa ari iyisirizo n'intangiriro. Gukizwa ni ukwinjizwa muri gahunda y'ubumana. Ntabwo umuntu akwiye kuhagera ngo adamarare, ahubwo akwiye kuhagera akaharanira gusa nka se wamubyaye. Data watubyaye rero ni data wo mu ijuru, ugaharanira gusa nka so wo mu ijuru. Izi gahunda zanjye z'inyigisho naho zijyana, naho zerekeza, turi kumwe se. Amen, amen. Haleluya, Imana ibahe umugisha. Amen. Niyo mpamvu mu nyigisho zanjye za mbere ntatinzeho, nubwo nari ntari najya muri iyi gahunda yo kujya nigisha kuwa gatandatu mu kwezi, natangiriye mu kuvuka bwa kabiri. Nshyiraho cyane kwigisha umubatizo, abantu ba mbere bagiye bambwira ngo mubanyise amazi menshi. Ubu rero niyo muzanyita kamere cyangwa umwuka, sinzi uko muzabigenza. Ubushize namaze ukwezi kwa gatandatu nigisha ukuva muri kamere tujya mu mwuka, nshaka kugaragaza kamere neza neza icyo ari cyo, ariko mu by'ukuri nshaka no kugaragaza umwuka neza icyo ari cyo ngo two kubyitiranya, hanyuma dukore icyo nakwita ngo shift, guhaguruka muri kamere tukinjira mu mwuka twese kandi twemye kandi tubifatishijemo imbaraga. Ni ibintu rero bikorwa, niyo gahunda ya kuno kwezi mfite. Muri uku kwezi buri wa gatandatu tugiye kuganira, nzigisha ku gutegeka kamere. Burya kamere yacu dushobora kuyitegeka. Nababwiye ko idapfa, kuko kamere ni twebwe, niyo rangamuntu yacu, twebwe ni turi abamarayika, twe turi abantu. Iyo kamere yacu ariko ni mbi, kuko ntabwo idufasha kubaho mu buryo bwo mu mwuka nk'uko Imana ibishaka, ntabwo idufasha kubaho nk'uko Imana iriho. Ahubwo kamere yacu nyine ibaho nk'uko ibinyesi bibaho, nk'uko ibinyamubiri bibaho. Niyo mpamvu tugomba kujya kuyitegeka kugira ngo tuyige kuyitegekesha umwuka utubamo Imana yaje kudutubamo. Ubwo rero nuko kwa gatandatu nigishije ko umuntu wa kamere ari umuntu ugizwe na za kamere ntoya enye, ndazisubiramo kuko unzaziheraho. Abantu mutazatakaza iriya shusho nabahaye ya za kamere, ntimuzashobora gutakaza n'amasomo nzakurikiza, kuko azaba maremare kandi yose azaba aganisha mu kugana mu mwuka, ariko azajya ahera kuri aya mashusho. Na Bibiliya izagenda yababwira buri gihe
umuntu w'itaka, umuntu w'ibyatsi, umuntu w'inyamaswa n'umuntu w'ishusho y'Imana. Burya hari amasomo menshi avuga umuntu amwisi kiti cyangwa icyatsi, akavuga umuntu amwisi ibitaka, akavuga umuntu amwisi inyamaswa cyangwa udukoko tundi, cyangwa akavuga umuntu amwise ishusho y'Imana. Noneho akaba n'ahandi tuzabona umuntu bamwita umwana w'Imana, umuntu uri mu mwuka w'Imana, umuntu urimo urusengero, ari urusengero rw'Imana. Rero nasobanuye ko umuntu w'umwuka ari umuntu ufite ziriya kamere zose, igitaka, ibyatsi, inyamaswa n'ishusho y'Imana, ariko we akagira umwuka w'Imana muri we. Umuntu wo mu mwuka agira umwuka w'Imana muri we, akwishyizeho na ziriya kamere zindi. Rero abatekereza ko mwavutse bundi bushya bwa kabiri, kamere zanyu zigapfa, aho niho tujya twibesha, kuko turavuga ngo zarapfuye zikaza kuzuka. Ese zirazuka kadutegekera mu mwuka, ugasanga atari byo. Umwuka rero uturuka ku kuba twavutse bwa kabiri, ntabwo ari umwuka twavukanye tuvuka ku babyeyi bacu. Ni umwuka w'Imana utuzamo igihe twizeye Yesu. Ntabwo navugaga kuvuka mu mwuka bya bindi byo kuremwa, umuntu ahumeka afite umwuka ahumeka, ntabwo ari byo. Kuvuka mu mwuka ni ukuvuka bwa kabiri. Kugira umwuka rero w'Imana no kuba ishusho y'Imana ni ibintu bitandukanye. Mu by'ukuri umuntu ni ishusho y'Imana kuko afite ubugingo. Ubugingo bukaba bwaravuye ku Mana, nabwo ubugingo aho buba mu maso, mbabwira ko ubugingo hanini bugizwe n'ibitekerezo n'amarangamutima. Naho umuntu wo mu mwuka arengejeho kuba afite umwuka wera, afite Imana muri we, afite Yesu wamuvutsemo muri we. Niyo bituma bavuga ngo turimo harutuwe mu isi ni uko turimo n'Imana nzima, n'Imana iyo Yesu. Hanyuma Yesu yavuze ko naza muri twebwe ataza wenyine, kwaza ari kumwe na Se n'Umwuka Wera. Ubwo rero abagenda mutazi uko mugendana na Yesu na Data n'Umwuka Wera, uyu munsi mubimenye niba mutari mubizi. Hanyuma mutangire rero kwibungabunga, iyo umuntu agendana igiseke cyangwa igendana ibintu by'agaciro cyangwa agendana ibintu byo kubaha cyangwa bitinyitse cyangwa agomba kwitwara uko abandi batitwa. Mumenye yuko mubungabunze ubutungo bw'ijuru n'ubw'isi. Ubwo butunzi bwose bukaba buri muri mwembe. Umuntu wavutse bwa kabiri, kamere ye, umubiri n'ubugingo bihinduka urusengero rw'Imana, ari rwo bita urusengero rw'Umwuka Wera, agomba kwitaho mu buryo bw'umubiri, akarwitaho mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga mu buryo bw'umubiri agomba kwita ku mubiri we, akawurinda ibyawisa byose mu buryo bufatika, ariko mu buryo bw'umwuka agomba kwirinda ibintu byose bihumanya urusengero, ibyaha n'ibisa n'ibyaha byose. Twabonye ko abategekwa na kamere badashimisha Imana, kandi iyo bavutse bwa kabiri bagakomeza gutegekwa na kamere, tubitabana mu mwuka. Ni ukuvuga ngo ba bandi tubona ko bameze nk'abapagani kandi barakijijwe, mu by'ukuri ni abana mu mwuka. Kugira kamere twavuze ko atari icyaha ubwayo, ariko uyoborwa na kamere ntabwo anezeza Imana, kandi ntazaragwa ubwami bw'Imana. Nigeze gufata umwanya wo kubigisha ibyo kuragwa no kubona ubwami bw'Imana ko bitandukanye. Umuntu ashobora kuba mu bwami nta kazi abufitemo gafatika, abutegekwamo, undi akaba mu bwami ari umwami muri ubwo bwami, cyangwa se ari igikomangoma muri ubwo bwami abufitemo imirimo imwubahishije. Wowe urumva wifuza kuba mu bwami uri hagana hehe? Ntabwo ushaka kuba muri umwami nawe cyangwa igikomangoma cyangwa ufitemo indi mirimo? Ushaka kuba mu bwami uri umwana bagutegeka bakuyobora? Gahunda y'inyigisho zanjye rero nabwiye ko ari ugutegura umugeni wa Kristo ngo azamusange adafite iminkanyari. Iminkanyari nogetarinkoruzi ni bya bindi by'izingazinga mu mpanga. Azamusange akuze atarangwa n'imirimo y'abana, atarangwa n'imirimo ya kamere, ahubwo amusange arangwa n'imirimo y'abantu bakuru, abantu bo mu mwuka. Nagira ngo mvuge gato rero gushyingirwa na Kristo. Ntabwo ari ukurongora na bimwe byo ku isi. Ubu hari abantu bari batangiye gutegura ibibizu byinshi cyane. Baza kuba zabizungura fiyanse. Oya, ntabwo Yesu azaza ngo tubizungure. Mu ijuru yaratubwiye ngo nta bagore bahaba, nta n'abagabo bahaba. Ubwo rero nimutekereza yuko tuzagenda kuba abagore mu ijuru. Ariko bimeze. Ahubwo, kuba umugeni wa Kristo ni ukuba umwe na Kristo, ni ugusa na Kristo, ni ugushobora gukora ibyo Yesu yakora. Yasize avuze ko abamwizera tuzakora ibirenze ibyo abantu babonye we akora ku isi. Nyamara iyo witegereje usanga n'abakozi b'Imana bamwe dutangarira cyane, bazi isi gahurura,
ntawe urakora byibuze kimwe cy'icumi cy'ibyo Yesu yakoze nkanswe kurenza ibyo ngibyo ngo nuko Yesu yabyivugiye none se biterwa n'iki nuko Yesu yaratubeshye se ntawe uko dushobora gukora nk'ibyo yakoze kandi ngo tubirenze birashoboka ahubwo hari impamvu ituma tutabishobora none se mubona biterwa nuko tutamwizeye kuko mu by'ukuri ntitwizera Yesu turamwizera none se ko kitumwizera ntidukore nk'ibyo yakoze kuko muri twebwe ninde wari wahagurutse ikirema muri twebwe ninde wari wazi urapfuye muri twebwe ninde wahinduye amazi fanta tuvuge da kuko kuvuga ko yahinduye divayi ariko rero impamvu tutabikora ese Imana yarabyimanye ntabwo Imana yabyimanye kuko uwo ni wo muhamagaro wacu ni uwo gukora ibyo Yesu yagombye kwikorera yasubiye mu ijoro adusigira ibyo byose impamvu mu by'ukuri tudashobora kubikora ni uko kamere yacu y'umubiri irusha imbaraga kamere yacu y'umwuka bityo umuntu ashobora kuba afite imvi z'ubusaza ariko mu by'ukuri ari umwana mu mwuka undi akaba afite adafite ubwanwa bwabo ndi bugaragazwa bigaragariye abantu bari gukura n'ibindi bimenyetso bigaragaza ko umuntu ari umwadoresa ariko bakaba mu mwuka kuza mu by'ukuri rero Nikodemo wagiye kubaza ibyo kuvuka mu mwuka yari umusaza yari yarize ndetse kandi yari umuntu wari wahumekaga ntabwo yari intumbi ntabwo rero twavuga ngo tuvuga ngo bavutse mu mwuka ngo bafite umwuka w'Imana ngo ni abantu bari bo bose ntabwo ari abantu bari bo bose Nikodemo yari umuntu ntiyawe yarapfuye ariko nta mwuka w'Imana yari afite yari ataravuka ubwa kabiri ubu kivuka mu mwuka Yesu yaramubwiye ngo kiba ari umwuka kivuka ku mubiri kikaba ari umubiri mu by'ukuri Nikodemo yari yaravutse ku mubiri yari umunyamubiri natwe rero abatarakira Yesu ni abanyamubiri kuvuga ngo bafite umwuka w'Imana ibyo ngibyo ni byo abantu bahimba hari kandi n'abandi bakozi b'Imana nagiye numva nabo bafite inyigisho zo gukuza ubwoko bw'Imana ngo bugere ku kigero gishyitse cya Kristo ndagira ngo nkomereze aho nari nasojereje kandi nkomereze naho nabo numvise baragereje ntabwo nabumvise bose kuko ni bamwe njya numva yumve ku kazi nijoro ariko ndagira ngo nkomeze kubera iki rero impamvu nkomereze aho nari ngereje ngakomeza n'abandi bagereje cyangwa se yabo numvise bagereje ni uko impano zose z'Imana twazihawe kuyikorera kandi hakaba hari impamvu tugiye gusaba mu Efeso 4 Efeso igice cya 4 umurongo wa 11 kugera ku wa 14 inkuru ngiye kwasoma mwashoboraga no kuyisoma mu Bakorinto ba mbere igice cya 12 gara ku murongo wa 12 kugeza ku 28 cyangwa 33 igice rero mu Efeso igice cya 4 umurongo wa 11 kugera ku wa 14 haranditse ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza batuma bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganyirizwe rwose numva impamvu yabo bantu ko ari batanu mu by'ukuri si batanu bonyine hariho n'abandi bantu batari mu rusengero abangaba nawe yashyize mu rusengero abatashyize mu rusengero nabo barahari aka gacyendere reka nkavuge neza burya abana ba Isirayeli uko ari 12 bari bafitemo umwana umwe gusa watoranyijwe gukora imirimo mu rusengero niwe witwa Lewi abantu batanu bose ni abalewi ariko abandi 11 bose bakoraga mu gihugu cya Isirayeli ntabwo bari abalewi iyo rero tujya kureba abakozi b'Imana tukareba abalewi gusa abantu bakora mu rusengero tukabagira ko indi miryango 11 yose yari hanze y'urusengero ahaha tuba twibeshye icyo kintu ndagira ngo muzakimenye ntabwo abakozi b'Imana ari twebwe tuvuga ubutumwa gusa ntabwo ari twebwe dusenga gusa ntabwo ari twebwe dukora ibita abangaba ni abakozi bo mu rusengero ahanze y'urusengero hari abandi baraperezantwa n'imiryango 11 naho abalewi bariperezantwa n'umuryango bagaragazwa n'umuryango umwe wa Isirayeli nuko rero nuko kujya mwibeshya ngo mutekereza ko abakozi b'Imana abahinga ibijumba bo batari abakozi b'Imana abarimu n'abigisha n'abaganga n'abavoka n'abaperezida n'abanyapolitiki ukeka ko atari abakozi b'Imana nimba nigiye nzabereka ko abakozi b'Imana baruta kure abo mutekereza basenga cyangwa bavuga ubutuku ngende gukora ibyanjye uyu munsi ariko ntabwo ndi umukozi w'Imana kuruta wowe uti guteka neza muri resitora ntabwo murabisobanukirwa ariko muzabimenya niyo gahunda reka rero nivugira ibi nari mvuze icyatumye Imana iha aba bantu ikabashyira mu rusengero kwari ukugira ngo umubiri wa Kristo ukure kugira ngo abantu batunganyirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana icyo ni icya mbere gukora imirimo yo kugabura iby'Imana iby'Imana bagabura murabizi kugira ngo gusa ni ivanjiri ni ubutumwa bwiza ni ugusenga ni ukuvuga ibitangaza ni ukuvuga mu ndimi
ese imbogerezwa mu byiza by'Imana nabyo igabura ese mutekereza yuko no korora inyamaswa zo mu by'Imana igabura ese mutekereza yuko no guhinga indabyo byaba mu by'Imana igabura niba mwabitekerezaga mwakwibuka ko nababwiye ngo nubwo Imana yahumekeye muri Adamu bwa mbere bwa nyuma ntabwo ikimuhumekeramo yohereje ibiti n'ibyatsi ngo bimuhumekere umuntu wese ahumeka abeho ntabwo ari Imana ikiza guhumekera mu mazuru na oxygene duhabwa n'ibyatsi ni ukuvuga rero ngo kugabura iby'Imana ntukabyitiranye no kugabura ibindi ndi gukora oya ubu ndi kugukuza gusa ariko menya yuko iyo umuntu ataramenya atarajya muri bombone mu bitaro ngo amenye yuko bombone zihenda ntabwo amenya ko guhumeka bwabyo bihenze kuba rero uhumeka utabizi utazi uko bihenda uzayibwirwa nyine nuko wageze muri bombone ntugomba kugomba kujya muri bombone ngo ubimenye wa mukozi w'Imana rero washyize bombone uratekereza ko atari umukozi w'Imana wowe uzi abantu akiza atanabasengeye wagombye kubimenya hanyuma rero uwo mukozi w'Imana wowe wisuzugura cyane ni ugukora imirimo ikindi yabagiyeho ni ukugeza ubwo twese tuzashobora kujya ubumwe bari abantu uko ari batanu bari abantu bari mu rusengero hari n'abandi ntabwo ari batanu gusa ariko nabo kugira ngo mu rusengero tugire ubumwe bw'iki ni ubumwe bwo kwizera n'ubumwe bwo kumenya umwana w'Imana ese mwari muzi yuko nubwo twese turi abakirisitu twizera ibintu bimwe ntabwo twizera ibintu bimwe kanya ndayibabwiye ese mwari muzi nuko twese twizera Yesu ko tutamwizera kimwe ntabwo tumwizera kimwe impamvu tutamwizera kimwe impamvu tutizera tudafite kwizera kumwe nta kindi kibitera ni uko tukiri abana icyanya cya gatatu yagira ngo bari abantu barere ubwoko bwayo bazashobore kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo kugira ngo bitagenda bite ngo ba gukomeza kuba abana batereranwa n'imiyaga n'imiraba bajyanwa hirya no hino n'imyigishirize yose icyo nshaka kugaragaza aha ngaha ndavuga imirimo icyo nicyo kintu cya mbere cyatumye bari abantu bajyaho ikindi cya kabiri ndavuga ibyo kutaba abana tukaba abantu bashyitse bageze ku kigero cya Kristo ese ubwo ikigero cya Kristo muracyumva Kristo bavuga ni wa wundi Imana yaremesheje ikavuga ngo nihabeho umucyo umucyo ukabaho ikavuga ngo nihabeho iki n'iki kikabaho ikavuga ngo ibi n'ibibeho bikabaho idakoze ikavuga bikaba uwo niwe Kristo uwo niwe wabaye ijambo uwo niwe wari ijambo icyo gihe abana n'Imana hanyuma aza guhabwa umubiri araza abana natwe yitwa Emmanuel aba Imana iba muri twebwe noneho reka mbale kugera ku kigero gishyitse cya Kristo bivuga iki bivuga ko nawe runaka nawe nyira runaka wavutse bwa kabiri wari ukwiye ku kigero cyo kurema ukaba wavuga ngo nihabeho bikabaho noneho reka nkubaze ibaze Imana iguhaye icyo gitangaza reka tuvuga abakozi b'Imana mwibaze faida aha ubwo bushobozi bwo kugera ku kigero cya Kristo gishyitse ariko akiri umunyamubiri noneho akaba afite ubushobozi bwo kuvuga ngo ntihabeho ibintu bikabaho ukaba umaze kunkubita urushyi ukaba umaze kunyambura ibyanjye ukaba umaze kumfata ku ngufu n'umukobwa ukaba umaze kunyicira ababyeyi ukaba umaze kundenganya nkaba mfite ubushobozi bwo kuvuga ngo ntihabeho navuga ngo habeho iki navuga ngo ucike ijosi navuga ngo ibyo wabaye wankoreye ntibikubeho nawe nakwitura inabi ngiye kamere kamere nuko Imana iduhaye ubushobozi bwayo ikaduha ikigero gishyitse nk'icya Kristo tugashobora gukora ibyo Kristo akora kuko nababwiye ngo kuba umugeni wa Kristo ni gukora ibyo Kristo ashobora gukora Kristo aba akurimo ungana nawe ku buryo ibyo yari kwikorera uba ubikora icyo gihe rero ibaza aramutse akubwiye ati muri karitsiye bakwiciye bene wanyu barabamaze none nkugize Imana yabo ngaho umva amasengesho yabo ubasubize rahira bakakubwira ati njyewe nubwo nishe nyoko ariko mana yanjye yenda witwa Marigarita ndakwinginze nk'ibyo kurya njyewe mama mukize wa mukiza cyangwa wamwituri nabi yakugiriye icyo nicyo kitubujije gukora imirimo y'Imana ni kamere hanyuma ndashaka rero ko tuyitegeka hari ibintu byinshi biranga umuntu ukuze ubusanzwe bikatubera urugero haba mu kuranga umuntu ukuze mu mwuka haba kuranga umuntu ukuze mu bifatika byo mu mubiri nyine muri iki gice cya Efeso icya mbere cy'ingenzi kiranga umuntu ukuze ni uko ashobora gukora imirimo yo kugabura iby'Imana
ikindi muri iki gice twasinyemo ni ukuba yagira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana ari we Yesu. Ntabwo Imana ifite abantu babiri, uwa mbere w'imfura ni Yesu, twebwe tubimukomoraho. Tugira ubumwe bwo kwizera no kumenya Yesu. Mu by'ukuri ntabwo dufuza kugira icyo mbivuga uyu munsi, ariko ni isomo rirerire, nubwo nabyo bitoroshye, kuko ndibuka nabaye mu itorero cyangwa mu idini rigira ibyo bita credo. Credo ni ukuvuga ngo ibyo abantu bizera. Nibuka turirimba cyangwa tubisoma, mu byo twizeraga harimo n'urusange rw'abatagatifu bose. Ukibaza usomye credo gara ku murongo, nemera Imana imwe ishobora byose, yaremye ijuru n'isi, nemera. Hari aho naho twemera umugore wabyaye Yesu, tukemera n'urusange rw'abatagatifu, tukemera nuko bazapfa bakazazuka. Mu by'ukuri urumva iyo myizererera. Noneho n'andi matorero agira credo nayigira mu buryo bwayo, nabo bavuga ngo natwe twemera ibi, natwe twemera ibi, natwe twemera. Ubwo ni ukuvuga ngo abo bantu bose impamvu bafite za credo zitandukanye, imyizerere itandukanye, babiterwa n'iki? Nuko bakiri abana, nicyo gisubizo bibiliya yatanze. Baramutse batabaye abana bagira imyizerere imwe. Abantu bamwe bati Yesu turabyumva ni umuhanuzi, abo ni aba Isilamu, ngo ntabwo mvuze ko bari mu bizera Yesu. Abandi b'abakirisitu bo batari ko Yesu ntabwo ari Imana, tudomeye umuntu umwana w'Imana. Abandi batari ko Yesu tudomeye umuntu ibi n'ibi. Kuki tudahuza kumenya Yesu? Nta mpamvu yindi, ni uko turi abana. Nicyo gisubizo muri aka gace batubwiye. None rero ntabwo ndavuga ku byerekeye imyizerere no kutamenya Yesu, ariko no kuba mu by'ukuri hariho ibice byo kumenya Yesu, ibice by'imyizerere. Nuko abenshi mu bizera Yesu n'abana. Ngo rero ibimenyetso ndi kugaragaza ntabwo ari ibyanjye, mvuge ngo harabo n'isi abana ari wa Musenyeri. Oya, ni abana kubera ko ijambo ryabivuze, usanga ari fayida bivuze, yenda ndabibereka ngo namwe mubibone. Hari rero ibintu twavuze twese yabigishije, twavuze yuko ari biranga gukura, guhitamo neza twarabivuze, tuvuga no kubyara, ndetse hari n'undi mukozi w'Imana abivuze, ndetse njyewe navuze ahanini ibyo gushobora gukora imirimo. Nari navuze ko umuntu ukuze mu mwuka ari umenya gusohoza cyangwa gukora inshingano ze, ari ibyo byenda gusa. Nahari havuga ko umuntu ukuze ari ukora kugabura iby'Imana, kugabura imirimo y'Imana, gukora imirimo y'Imana, kugabura iby'Imana. Ibyo biri mu Efeso. Ibi bintu uko ari bitatu, guhitamo neza, kubyara, gusohoza inshingano, nibyo koko biranga umuntu ukuze, haba mu buryo bwa kamere, haba mu buryo bwo mu mwuka. Ariko nagira ngo bigarukeho, ngire icyo nongeraho kugira ngo musabe twara rubereki. Icya mbere kamubwirwe guhitamo neza. Guhitamo neza ntabwo bihagije, kuko ikibazo si uguhitamo, ikibazo ni ukumenya icyiza cyo guhitamo n'ikibi cyo kudahitamo. Icyiza muri rusange ni iki? Ni ikintu kizamura umuntu kimukura hasi kimujyana hejuru ahisumbuye aho yari ari. Ni ikintu kimukiza, ni ikintu kimuha ubuzima no kubaho neza, byaba kubaho neza mu mubiri, byaba kubaho neza mu mwuka. Ikibi cyo muri rusange kikaba ari ikintu gisubiza umuntu hasi, kimusubiza inyuma, ikintu kimwica, byaba urupfu rw'umubiri, byaba urupfu rwo mu mwuka, urupfu rw'iteka. Naho ubundi umwana iyo ahisemo, we aba yumva ahisemo neza, nubwo yaba ahisemo kiri bumwice, ntabwo azi yuko kiba kiri bumwice. Iyo kandi wowe umuhitiyemo ngo uri umuntu mukuru, we yumva umuhitiyemo nabi, kuko atazi akamaro n'ubwiza bwo guhitamo kwawe, adafitemo uruhare. Niyo mpamvu izi nyigisho zanjye ntabwo zigamije gusa kubwira abantu guhitamo neza, zigamije no kubereka ikibi n'icyiza koko, hanyuma wahitamo, ugahitamo uzi ibyo ukora, cyangwa se ugahitamo wahisemo guhitamo nabi. Ntimugahitamo nk'abanyarwanda bajya bavuga ngo hagati y'ibinyoro n'ibibembe sinzi ibyo bahitamo, uko bavuga ngo ibinyoro biruta ibibembe. Mu bibi gusa cyangwa mu byiza gusa nta guhitamo kubaho. Iyo ibintu bihuje kuba byiza cyangwa bibi, guhitamo kuba kudahari, ugenda guhitamo ugafata icyo ugezeho bwa mbere uwo munsi, ejo wagaruka ukazongera ugafata icya kabiri, ukaba nta kibazo uteye, kuko ibyo uhisemo bisa n'ibyo wari wahisemo mbere. Ariko rero iyo wahisemo icyiza, ntabwo ejo wagaruka ngo uhitemo ikindi kidasa n'icyo ngicyo, noneho ngo uhitemo ikibi. Umuntu wemere guhitamo bwa kabiri, bavuga ngo bamuha doze mushanse, agahitamo ikitari icyo ahisemo mbere, n'uwo wari wahisemo nabi,
aho undi umuntu ahisemo neza ntabwo bamwemerera guhitamo neza ngo yinongera guhitemo ihitemo nabi wahisemo neza agomba guhora ahitamo neza kugira birabumvisha ko ntabwo umuntu w'umukristo yarakwiye gufata intambwe yo gutera imbere hanyuma ngo azagire n'ejo agire indi yo gutera inyuma oya agomba guhora atera imbere byaba bimunaniye basaga ahagarara aho ageze ariko ntasubira inyuma ubwo rero mwumva ko guhitamo si cyo kibazo cy'ingenzi kumenya guhitamo ntabwo bihagije wari ukwiye kubanza ukamenya guhitamo hagati y'iki n'iki rero kuko ushobora guhitamo nabi wahisemo kandi ibyo ntacyo byakumarira utaramenya rero gutandukanya icyo kurobanurwa n'icyo kujugunywa ubu utaramenya no guhitamo ubu guhitamo banza ukamenya ikibi n'ikiza icya kabiri kubyara nabyo ntabwo ari ikimenyetso gihagije kigaragaza gukura ababyara bose ntabwo bakuze ingimbi n'abangavu bo twita abadolesi bashobora kubyara haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bwo mu mwuka umuntu ukuze si ushobora kubyara gusa ntushobora kubyara yego ariko no kurera kandi agakuza we yabyaye ndetse niyo atashobora kubyara ntushobora kurera n'abo abandi babyaye batashoboye kurera kubera impamvu zitandukanye umuntu udashobora kurera ntabwo aba akuze nubwo yaba ashoboye kubyara ingumba haba mu buryo bwo mu mubiri haba mu buryo bwo mu mwuka zibaho kandi ingumba ntizibyara ariko ziba zikuze icyangombwa ni uko zishobora kurera n'abana batarabo zabyanze kuri ingingo yo kubyara no kurera bavandimwe imana yimishyuriye igihe kinini ibintu birebire hashize nk'imyaka myinshi ibimishyurira ndi kuyibwira ibibazo mbona mu itorero nkeka ko yabisubiza wenda uko natekerezaga iransubiza ngo ikibazo ni uko abantu badakuze ngo n'abakozi bayo harimo abadolesa benshi ngo bazi kubyara ariko ntibazi kurera hari inyigisho nigeze kwigisha ntabwo nzi umurongo nayigishijeho ariko nayise ngo abana birera cyangwa ngo abana barera abandi afete navugaga icyo kintu kuko hari abakozi b'imana n'ibyo koko bakorera imana bashobora kubyara mu mwuka ariko kuko batazi kurera bigatuma nabo babyaye bangara ntibakure kandi nabo ubwabo kuko batarakura bikaba bakeneye kurera nubwo rero abo bashobora kubyara bavandimwe nawe mushobora kubyara ariko niba utarashobora kurera mu by'ukuri ntabwo bivuga ko wakuze mu mwuka kora indi ntambwe nawe emera urerwe nurangiza urere nawe wabyaye kandi uzaba uzi kurera koko ntushobora kurera n'abavutse ku babyeyi badashobora kurera kubera ko bapfuye cyangwa se kubera ko nabo badashoboye kurera bakaba bagomba kurerwa iyo umuntu avuye abantu bati n'abana mu mwuka nabonye babyita igitutsi nta gitutsi kirimo cyo kuba umwana igitutsi cyaba ari ukuguma kuba umwana nta gitutsi kirimo cyo kuba umwana ahubwo ikibazo cyaba ari ukwanga kurerwa ngo ukure ahubwo kuba umwana dore dusome mu bakorinto ba mbere abakorinto ba mbere ni igice cya gatatu ku murongo wa mbere kugera ku wa kane abakorinto ni igitabo cyiza nkunda hari ibintu byinshi cyane pawuro yandikiye aba bantu ariko reka mwumve kuva abakorinto ba mbere igice cya gatatu ku murongo wa mbere kugera ku wa kane uko avuga aravuga ngo bene data sinabashije kuvugana namwe nk'uvugana n'ab'umwuka ahubwo navuganye namwe nk'uvugana n'aba kamere cyangwa abana b'impinja bo muri kirisito nabamije amata sinabasaburiye ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha kandi nanone ntimurabibasha ariko murabyumva igitabo cyose cy'abakore ntiyakirangije mu bintu byose yavuze kandi mwese muzasanga bikomeye abwira abantu ngo n'ubu ngubu ndababwira ibintu nzi ko mutarabasha kumva ibyo mu mwuka none burabwira abantu ba kino gihe uti nimuve mu bwana byibuze mushakishe gutera intambwe muha Yesu mugerageze kwerekeza aho ngaho ngo urabatutse kuko bamaze imyaka 60 mu gakiza ariko bakaba bayimazemo iki bakora iki icyo bakoze gisa n'icya Yesu ni ikihe nta na kimwe ariko ngo uramututse kuko umunsi umwana kandi afite titre zo hejuru aha ndagira ngo mbabwire ngo mwikwishuka mwemwe banyamatitre mutekereza yuko mwakuze mu mwuka kandi nyamara imana icyo babona hasi cyane mwikwishuka ntabwo imana irabakoresheje ibyo yakoresheje Yesu uwo yabikoresheje ni inde ngo abitugasangize ko kuko ibyo bintu Yesu yakoze abantu bazaga kumushaka batamushakiye ko bamukunze bamushakiye ko yabibakoreye uri hehe ngo bakwirukeho ko uramutse uhari ukaboneka isi yose yakwirukaho tuma televiziyo ntiyabona aho gukwiza na sitade ntibabona aho bagushyira niba utarabikora menya yuko tusemporoma imana ikikubona nk'umwana nta kibazo cyo kuba umwana ikibazo ni uko waba utekereza yuko wageze kandi uri mu ntangiriro utaragera mu isubizo
ubwo muri mwe dore uko akomeza avuga ngo naramije amatasi nabaramije ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha kandi nanone ntimurabibasha kuko mukiri aba kamere dore ibyo avuga ngo ubwo muri mwe hakirimo ishyari n'amahane mbese ntimubaye aba kamere koko ngo nimugenza nk'abantu aha ba kamere koko ndagira ngo wumve kuri kari akantu ngo nimugenza nk'abantu ndagira ngo mbabwire ngo hari abantu bajye batekereza ko gukora neza nk'abantu ngo bituma atari aba kamere ngo nimugenza nk'abantu ese wowe ntugenza nk'abantu kugenza nk'abantu ni ukugira gute kugenza nk'abantu ni ugukunda uwagukundaga kugenza nk'abantu ni ugushima uwakugiriye neza kugenza nk'abantu yewewe ni ukutagirira neza uwakugiriye nabi niko bibiri bivuga ngo n'abapagani bakora nka gutyo none mwebwe mu by'ukuri mwari mwagera ku rwego rwo kugirira neza uwo bagiriye nabi mwari mwagera ku rwego rwo kugirira neza uwo mudafiteho inyungu mwari mwagera ku rwego rwo kubona ubwiza mu bintu bibi ariko uzi ko aho nakurikiraniye iri jambo ry'Imana ntarigera mbona na rimwe muri bibiri aho Yesu avuma Satani cyangwa abadayimoni aho Imana Data ibavuma kuki itabavumye mujya mubyibaza ariko abanzi bacu turasabira iki ibyo ni iby'abantu ntabwo turagera rero muri kamere y'Imana bavandi ibyo ni iby'abantu dukora ibyo ni iby'abantu ehehe ngubwo muri kamere harimo ishyari n'amahane ushobora kuvuga ngo nta shyari ufite ni amahane gusa nababwiye ko ibingibi ari amarangamutima twese tugira icyaha ko atabafite namweretse uburyo ashobora kuyagera ahubwo akamuteza uburwayi yarangiza akivuza uburwayi ntivuze aya marangamutima nyamara ntabwo utengere kwivuza ubwo burwayi ukeneye kwivuza amarangamutima ubu rero izi nyigisho zo mu kwezi kwa munani zakwigisha gutegeka amarangamutima yawe maze n'izo ndwara zizagenda uzarebe nzisengere njye ntabwo nzazisengera nzakubwira uko zitegeka gusa hanyuma zizagenda zinyonyombye uzanamenya aho zanyuze uzamenya uko utegeka amarangamutima yawe niyo arwaye ntabwo warwaye umubiri wawe ubwo rero umurongo wa kane ngo ubwo umuntu umwe avuga ati njyeweho ndi uwa Pawulo undi akavuga ati njyeweho ndi uwa Apolo ntibigaragaza ko muri abakamere reka tuvuge ko kuvuga ngo njyewe ndi uwa Pawulo ubwo umuntu umwe avuga ati njyewe ndi umugatulika undi ati njyewe ndi umupanekoti undi ati njyewe ndi umuyehova undi ati njyewe ndi umubatisita undi ati njyewe ntibigaragaza ko muri abakamere nta kindi nkoze uretse gusimbuza Pawulo na Apolo ngashyiramo amadini yacu yose none mwe murabagarahira abadivaniste abapanekote abagatulika hanyuma ngo mukaba abande aba Yesu Kristo voila wasubije donc ayo macakubiri y'amazina y'amadini afite utuntu tw'utugobeko ntabwo ari ukuvuga ko batakirijwe mana yake ijwi barakirijwe ariko baby atari mu by'abanyamerika ariko ni bamwe babibi mu mwuka bafite imvi ndetse n'abandi mara barazifite ariko abana Pawulo na Apolo Imana yari yarabahaye impano zitandukanye zo kubyara no kurera no gukuza itorero ry'Imana ntabwo yari yarabahaye impano zo gushyamiranya abayizeye ntabwo abahari amashaka yari yabahaye ngo bashyireho twebwe amadini yacu abaye amashaka ntabwo tureba Yesu turaba amadini mu by'ukuri ntabwo ari Apolo nta nubwo ari Pawulo basabye abigishwa babo ngo bice mu bice ahubwo ni abayoboke babo babiciye mu bice bagenzi bite buri wese akurikije Imana yabonye mu mwigisha yikundira ati njye nkunda Pawulo njye nkunda Apolo pari konseka ndi uwa Apolo pari konseka ndi uwa Pawulo bavandimwe niba hari umuntu ukunda uko nigisha akaba aricyo kimuzana ku murongo uracyari uruhinja niba hari undi muntu wumva ukunda uko akora akomeze kubona ku murongo uracyari nturamenya impano Imana yatanze njye mfite impano zanjye ntabwo nkora nk'abandi buri wese afite impano zina agakora nkanjye hanyuma rero icyo uzaza ku murongo uje kureba jya uza kureba icyo Imana yakubikiye mu mpano ya buri muntu ntukajya kureba mwigisha iyo uje gutyo uba umeze nk'uvuga ngo ndi uwa Apolo ndi uwa Pawulo Pawulo aravuga ntabwo Pawulo yarwanyije Apolo ntabwo yavuze ngo ni muzi wanjye nimujye kwa Apolo nta nubwo yavuze ngo nimujye kwa Apolo ni muzi wanjye yaravuze ari njyewe ari na Apolo turi abakozi ngo njyewe nateye akabuto ariko sinjye nakamejeje Apolo yaraje arakuhira ngo twese turi abakozi ntawe dutaniye ahubwo uwo mugomba kurebaho ninde ni uruta ni urufatiro ni Kristo Yesu ngo ufite urufatiro rundi aba ari rwo azagaragaza ntawe rero nta ruhare ari Apolo ari na Pawulo nigeze kubabwira Apolo yuko ari umuntu utari uzi umubatizo w'intumwa utari uzi umubatizo w'ukuvuka bwa kabiri
akaba yarazi ko ari umubatizo uriho ari uwa Yohani Batista ariko yasobanuraga neza ibintu bya Yesu kurusha intumwa zose yasobanuraga neza ibintu bya Yesu akoresheje ibyanditswe byera by'isezerano rya kera akarusha ba Pawulo noneho bituma ari we washoboye kurera itorero ariko atari we waritangije itorero ryari ryatangijwe na ba Pawulo ariko kuko batari bazi kwigisha ibya Yesu neza bigishaga iby'umusaraba ukira abana b'Imana wakaza kwigisha ukuntu Yesu ubwihereye mu ijambo rya kera ari umwana w'Imana nuko uvuga ngo Pawulo na Apolo baruzuzanya ntago barwana ariko abayoboke babo baje barwana yemwe abayoboke bacu mwirwana ntacyo ndicyo ntacyo kanaka aricyo nimumenye ko Kristo twese dukorera yaduhaye impano zitandukanye kugira ngo muse nkawe hanyuma rero niba mukirwana mutegereje umurongo wa kanaka ngo niwe mwiza umurongo wa kanaka ngo niwe mubi muri abana nicyo natumye kubabwira hanyuma utabifite tuzakubonera ku mbuto zawe wagaragaje kuko imirimo Kristo yakoraga nzabona akanya ko kubigisha gukora imirimo nk'iya Yesu gukora rero inshingano no kuzarangiza neza ni icya gatatu haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bw'umwuka ni kimwe mu bipimisho by'ukuri biranga abantu bakuze by'ukuri ibyo nabyo twabisomye mu Efeso Imana yateguye ko abageze mu kigero gishyitse cya Kristo bazaba abakora imirimo yo kugabura iby'Imana kandi nabwo ko iby'Imana birenze kure cyane kugabura ijambo ryayo gusenga kuririmba no guhimbaza gutegeka ukaba umunyapolitiki mwiza guca urubanza rutabera ni ugukorera Imana ku buryo budasanzwe burya muri Bibiliya hari abakozi b'Imana batandukanye umuhanuzi Samuel mu bintu byiza yakoreye ntabwo ari uguhanura ibintu byiza yakoreye Isirayeli yabaye umucamanza utabera muzasome mwumve ukuntu atanga ubuhamya bwe ati ngaho bwari wa Isirayeli nimuterane mumbwire umuntu nacira urubanza rubera mumbwire icyo namuhaye icyo namutwaye ntimwishyure barangije bati wowe urakiranuka imbere hose ariko abana bawe bo abanyamafuti badushyira imanza mwe none ubucamanza mwebwe mutekereza ko abacamanza atari abakozi b'Imana hehehe Imana ikavuga ngo iki ngo ni abakozi bayo ngo yabahaye inkota itari iyiki itari iyo gukora ubusa ngo niyo kwica amenya mutazicwa n'abacamanza bo ku isi Imana yahaye inkota zabo cyangwa abaperezida n'abategetsi n'abapolisi n'abasirikare muramenye mujye mubyirinda kubera iki ni abakozi b'Imana abandi imiryango cumi n'umwe nabaze babwira abenshi bari abasirikare yababwiraga ngo umuryango wa Rubeni ngo nimujye hariya iburyo umuryango wa Dani nimujye hariya ibumoso mugende mu mitwe y'ingabo mutwaye intwaro mugize gute se mwari muze kubavuye muri Egiputa batwaye intwaro bazitwariye iki kurwana none rero abantu bano hanze ubuzima bwacu bashinzwe kuturwanirira ngo nagare abakozi b'Imana ni abakozi bande iyo barenganyije umuntu ari ku muhanda mugira ko baba bakoze ibiki iyo bamurenganuye ibyo baba bakoze ibiki nagare abakozi b'Imana yego ibyo ngibyo nibyo bituma mutari mwaba abantu bakuru nuko mutari mwaba n'Imana muri byose uzabona Imana no mu ngurube uzabona Imana no mu nkoko uzatumenya yuko wageze ku kigero gikomeye kuko Imana igiye kugira neza igirira neza n'ingurube igirira neza n'inkoko igirira neza n'imbeba muzarebe ukuntu Imana ijya gutuza abisirayeli yaravuye ngo muramenye ntimukore ko ibyo bihuru byose ngo imbeba zanjye zikunde zororoka muribuka ko yababwiye ngo nimukajya gusarura imyaka nimukayimaremo inyamaswa zo mu kigo nazo zibone icyo zizarya n'abakene bajye baza kubona ibyo bahumbahumba mu mirima Imana yita no kumbeba no kumbaragasa na zanda zibarya nazizitaho n'ibiremo inda muzi icyo zakoze muri Egiputa niba mubizi mwageze ku kigero cyo gusobanukirwa urwego Imana ikoreraho ni urwego rutarobanura ariko ku rwego rwo hejuru cyane ntabwo mubyumva kabisa iyo mwari muzi yuko nigeze kubabona ngo Satani ajya mu ijuru mwumva abantu bambaje ibibazo byinshi cyane muzi ibaze musome amavanjiri yose mwibaze igituma Yesu atarigeze avuma Satani kuko atayimuvumye yavumye igiti gusa ariko ntiyavumye Satani ubwiza bw'Imana burenze ibyo ushobora kwimagina noneho nibyo Imana igusaba muvandimwe gukora imirimo yawe n'ibyo ngibyo niyo waba umwana ariko utazi gukora inshingano zawe neza ntibakuraga ariko iyo uri umuntu mukuru uzi gukora inshingano zawe neza nibwo baguha umurage niyo mpamvu nabwiye ngo abazi gukora imirimo yabo nibo bazahabwa ubwami umwana iyo bamuraze ibyo bamurazemo abitegekwamo n'abagaragu ba se cyangwa uwamuraze bashinzwe kumurera niyo mpamvu mubona twaguwe Satani adukubitisha igishari hano akatuzunguza ni uko tukiri abana ibintu twagombye gukora nk'abantu bakuru dutegeka akabidutegekamo bakatuzunguzamo tubara ko mubanze gukura tubara ko nanze gukura
reka nange nishyiremo n'umuhumuri nigisha nange nigisha ibyo mvuga bya Yesu akora nange nabyo ndakora ntabwo natumye kubibabwira nange nibwira tumuganye mukeka ko nikuramo ntabwo nikuramo simbaru ariko twese njyewe nawe duhamagarirwa kurenga ikigero turimo tugashaka ikigero cyo hejuru ni ugukora ibyo Imana ikora kuko kuba umugeni ntabwo tuzajya kuryamana na Yesu hari abantu bajya bavuga ngo Yesu n'umugabo wanjye ngo namurose ehe ubu utangiye kuko turyamana n'umugabo w'abandi ngo ni Yesu shaka umugabo w'umubiri wowe n'ukeneye umuntu wo mu mwuka ntabwo aryamana n'abantu nta mibonano mpuzabitsina iba ku muntu wo mu mwuka wowe niba aricyo urota vayo ubundi urota ibindi bindi bitari ukuri shaka umugabo nyamugabo wibeshya ngo Yesu n'umugabo w'abapfakazi kandi urota usambana hanyuma ngo uvuge ngo Yesu muzaryamana ntabwo muzaryamana ntabwo aricyo akubwira azagutiza umugabo wundi w'umugabo usanzwe w'umuntu muryamane ubwo ari ushaka ariko yibeshya umugabo w'abapfakazi aryamana n'abapfakazi no way ntabwo ari icyo umwuka si baryamana ku gihagararo cya Kristo rero nagira ngo mumenye yuko imyambaro y'abera imyambaro y'abera baratubwira ngo twambure kamere twambare iki rero twambare imyambaro y'abera imyambaro y'abera ni iki ni imirimo imirimo niyo myambaro y'abera niko byanditse muri Bibiliya imyambaro rero twambara yo mu mwuka imwe nitwe twayikoze nitwe iyo mirimo tuyikora indi ntabwo ari twebwe indi ni Yesu wayikoze iyo mirimo Yesu yakoze nibyo bita urufatiro niko gakiza naye imirimo twebwe dukora ibyo imirimo y'Imana dukora twigana na data dukora tugira ngo duse nk'uko data akora iyo mirimo niyo tuzahemberwa ntabwo tuzahemberwa gakiza twabonye none warakijijwe ntushaka gukora imirimo y'Imana bari uzahemberwa rwanda guhembera agakiza nta gakiza uzahemberwa wagaherewe ubuntu ese umuntu yaguhera ubuntu arahira akanaguhemba azaguhembera icyo wakoze ntabwo ari icyo aricyo cyose rero azaguhembera imirimo ukora isa n'iy'Imana ikora kandi niba udakora imirimo yacu ubwo sukora iyanyu Yesu yaravuze ngo nibwo mudakora imirimo ya data wo mu ijuru niyo nkora mukora imirimo ya so sekibi yavuze sekibi niyihe nawe akunda umukunda niko Yesu yavuze yanga umwanga twikomereze abakorinto ba mbere igice cya gatatu umurongo wa 14 wa 11 kugera ku wa 14 aha ndagira ngo mbasobanurire imirimo nubwo ntari bujye muri detaye kuko hari igenzi yabigishije imirimo ndacyababwira kamere tuve muri kamere kabisa tuyange urunuka atari ukugira ngo twiyice twiyahure ahubwo ari ukugira ngo two kwiha umwanya wo kudutegeka ntukemere ko kamere bategeka ibabuze uburenganzira bwanyu bwose nubwo kuba abana b'Imana no gukora ibyo Yesu ashobora gukora dore rero abakozi ba mbere igice cya mbere igice cya gatatu umurongo wa 11 kugera ku wa 14 aho haranditse ngo kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Kristo ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro ni zahabu cyangwa ni feza cyangwa n'amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa n'ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umuriro w'umuntu umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi n'uzerekanwa kuko uzahishuzwa umuriro akaba ariwo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese umurimo w'umuntu yubatse kuri urwo rufatiro ari rwo Yesu nugumaho azahabwa ingororano ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu nyamara ubwe azakikwa azakizwa ariko nk'ukuwe mu muriro mwabyumvise imirimo yacu bya bindi bipfuye amaso cyangwa bizima nibyo bizahabwa umwanya wo guhembwa nibyo bizabona ingororano ariko nubwo dukora ibipfuye amaso twebwe twarakijijwe ngo tuzakizwa uwo muntu azakizwa ariko azakizwa nk'ukuwe mu muriro yemwe bana bo mugakiza mu mwijuru n'iryanyu ariko nta ngororano muzabona none urashaka kujya mu ijuru gusa ngo ujyemo wicare wirebere cyangwa urashaka kujyamo ngo nawe ugire ingororano ese uteka ko Imana itashobora kuzongera kurema isi n'ijuru ishobora kubirema kandi ikarema n'ibyo uteka ko watakaje niba koko wabikundaga ariko izabiremesha nde abakuze abatazajya kurema ngo bareme ba nyina gusa na base bapfakaje bapfushije cyangwa bareme abagore babo n'abakobwa babo cyangwa bareme ibintu byabo bikundira ahubwo bakarema isi nk'uko Yesu yayiremye akayiremera abandi bakarema bagafasha abandi bamwe mubakisha ibikenyeri n'ibyatsi n'ibiti n'amabuye y'ubwoko bwose ukageza kububakisha amabuye y'izahabu iyo ni imirimo izagerageza bakoresheje umuriro sinzi niba mubyuzi
mubizi aya mabuye yose yabayacaniriye uyareye ku byatsi bimwe birakongoka bikabivu ariko byagira ko amabuye agenda arushana kubaga aya gaciro niko bayacanira cyane agenda abameza ibuye ryonyine rimwe bacanira bakagira kuri dogere zose bashaka rigakomeza kuba ryiza niza hafi andi mabuye yose iyo yatangiye ukarenza igihe cyayo arapfa akaba mabi imwe rero imirimo itazashimwa izakongorwa n'umuriro naye imirimo izashimwa niyo ngiza ariko ku muriro niyo mpamvu umuntu uzajya mu ijuru yaranyuzemo n'uwanyuze mu muriro akagera nta kintu asohokanyemo akaba yambaye ivu kuko niryo iyo mirimo ye bazaba yambaye ubusa nyuma se bizagenda bite azambika umwambaro wera ngo wagakiza ni ukuvuga ko mu ijuru azambika umwenda atakoreye ni umwenda Yesu yamuhaye w'ubuntu ariko abazaba bageze mu ijuru bo barakoze imirimo Imana ishima ngo bazambikwa amakamba ntabwo bavuga ngo bazambika imyambaro ye ngo bazambika amakamba ikivedi bo barangije kwiyambika ntabwo bakeneye uko babambika bafite imyenda yarangije kunyuzwa mu bushuhe buyigiriza aho iyo myenda myiza ntabwo bakeneye imyenda yera bafite imyenda yamaze aho izahabu yewe ni ibintu byinshi numva bije noneho izahabu ni igishushanyo kibuye rivuga Imana igiti ibi byatsi ni ibishushanyo bivuga umuntu aya mabuye atandukanye ni inzego zitandukanye abantu bavamo bava mu gusa n'igiti bajya mu gusa n'icyuma cya zahabu sinzi nawe uri kubyumva ibi bintu biri mu gishushanyo cyo mu isezerano rya kera aho Imana yubakishije isezerano ku gihe cya Mosa ikabwira Abisirayeli tugende unyubakire ibingibi yafashe ibintu by'ibiti bakajya babizingiraho zahabu imbere kikaba ari igiti inyuma akaba ari zahabu izahabu yari Imana yasanyaga Imana igiti cyasanyaga umuntu dore yabwiraga za kamere z'igiti ni Imana yabikoze ntabwo ari njyewe nivuga ngo umwana w'umuntu w'umubumbyi ibwira Yeremiya ibivuga abantu ni ibitaka yewe yewe abyumvishije noneho rero wowe iyo ukoze imirimo imwe n'imwe yo kubakisha ku bikenyeri ni ugukora imirimo ya kimuntu gukunda nka kimuntu kwanga nka kimuntu gukora ibyo abantu bakora ibyo ni uko kubakisha ibikenyeri no gukoresha ibyatsi urabyumva ariko iyo wubaka ukora nk'uko Imana yakora wese nzabigisha muri iyi minsi uko Imana yababariye abantu turavuga ngo banzusaho imbabazi nanjye ndakubabarira Imana iravuga ngo ntabwo ibi bintu yabikoze abishaka ndamubabarira ihita iguha circonstance atenuante z'uko icyaha wakoze utagishaka bikaboneka kubabarira ubwo buryo bwo kuvuga ngo nsaba imbabazi ndakubabarira ni ubwa kimuntu ye uzababarira ariko wagusabye imbabazi ariko uri kubaka n'ibikenyeri n'ibiti umunsi warangiza imitima itanura uzasigara n'ivu n'amakara gusa aho wa wundi ubabarira batamusabye n'imbabazi akoze mu kubaka mu buryo bw'Imana we nibanyuza mu itanura azakuramo izabibengerana izamuvira mu ikata uti rero fayida ntabwo yari yabibuze bazabikubazura bese andi mabuye y'agaciro ni inzego zitandukanye z'abantu bamwe bubaka rero mu buryo bw'ubumana bagakoresha ibuye ry'izahabu bagakora imirimo Imana igomba gukora abandi bubaka mu buryo bw'abantu bagakoresha ibikenyeri bagakoresha kamere yabo bityo ntibagiye kuko icyo Imana yabateganyije sinzi niba nzashobora mu by'ukuri kubigisha imirimo y'abera ariko nzabikora ni inyigisho zitwa ngo kuba Emmanuel Imana ituye mu bantu n'izindi nigisha ngo kwibyara gutera ababyeyi neza nzazibabwira ariko uku kwezi ndagira ngo dufatanye twiyambure imirimo ya kamere twige gutegeka kamere yacu twige gutegeka kamere yacu none rero kwitegeka bikurazi na no kuvuga ngo ndaye nariye kararusenga ubw'Imana ngo mana uzarare ubuza mahoro nanone none rero gutegeka kamere yawe sije muvandi ujye urara udasinziriye nurangiza none rero gutegeka kamere yawe sibyo ya niba wowe usinzira kamere yawe yagutegetse menye yuko utari mu muhamagaro wawe mamagoro wacu ni uwo kuzasa na Yesu noneho umuhamagaro wo gusa nande na sogokuru gusa na Adamu wa kera ntabwo Adamu wa kera ariwo tugomba gusa nawe tugomba gusa na Adamu mushya sibyo ugenda usa nande wowe amen amen cyangwa ugenda usa na so wo mu ijuru urasa na so wakubyaye wo ku isi cyangwa usa na so wakubyaye wo mu ijuru reka uyu munsi no gutinda kubera yuko ntabwo nagennye kwinjira mu nyigisho nyina nagennye ku Corinto Redivisiyo ngo mbibutse aho narengereje nigisha kandi mbabwire ko ariho nzakomereza mbafitiye inyigisho iri muri Matayo 13
Matayo 13 tuzava ku murongo wa Mathayo 23 iyo nyigisho iri no muri Luka 8 kuva ku murongo wa 4 kugera ku 15 iri no muri Marko 4 kuva ku murongo wa 1 kugera ku 20 uku kwezi nzigisha iyo nyigisho ni iyihe rero ni umubiri mushaka kwibaza ngo si umubiri kandi ajyanye gute na kamere mbifiteho yishyurirwa rirerere nabyo niba mushaka kuza kumva iby'Imana yishura itabanyeretse nta muntu n'umwe yanyeretse iby'ijambo ryayo muzaze mwumve ijambo ryayo by'ukuntu tuzarwanya kamere cyangwa se tuzayitegeka tuzabikora mu ijambo ryo mu bibi hanyuma nige kurangiza vuba no kubaha akanya ko kubaza ibibazo Imana wowe umugisha niba hari ibibazo uyu munsi cyakora hore introduction mwabibaza genda bizamfasha gutegura neza ubutaha noneho mbaye duvari muzagende musome Matayo 13 umurongo wa mbere kugera ku 23 muyigereranye na Luka 8 kane kugera kuri 15 muyigereranye na Mariko 4 kuva kuri 1 kugera kuri 20 aho se bavuga umugani w'umubibyi n'ibisobanuro Yesu yatanze ibisobanuro nzabaho ubutaha birenze ibyo Yesu yatanze Yesu yabwiye intumwa z'icyo gihe ati niba mudashobora kumva iby'uyu mugani mushobora gute kumva iby'iyindi migani ntabwo yibabwiye bashima yababwiye abagaya nanjye ndakubwiye ngo niba ugarukira ku bisobanuro Yesu yatanze cyagihe nabyo ari inshoramahanga ubwo wumva uzumva ibindi gute byo mu mwuka kuko bya bindi yavuze na agace reka nguhe nk'urugero ese utekereza yuko Yesu yaravuze ngo no mubiki mu by'ukuri uriya mu bibi ugenda akajugunya imbuto mu nzira izindi akajugunya mu mahwa hadahinze izindi akajugunya mu mabuye izindi akajugunya mu butaka bwiza ni ugutagaguza ese nawe ntabwo azi aho bajugunya ntabwo bahinga mu mahwa bahinga mu nzira hadahinze hari impamvu yashaka kwigisha ntabwo rero yazisobanuye zose izo yansobanuriye nanjye nzazibagezaho hari impamvu Imana ibahe umugisha niba hari ibibazo mbasubije ijambo.